mu kagari ka Rutonde umurenge wa shirongi mu karere ka rurindo abaturanyi n'ababyeyi b'umwana w'imyaka ibiri n'igice wasambanijwe n'umugabo w'imyaka mirongo ine n'itanu baracyari mu gahinda nyuma y'ibyumweru bitataye amahano abaye ukekwaho ibyaha yashyirijwe ubutabera naho bo yangirije umwana barababara iyi nkuru yaciye igikuba usanga aramwicaze ku bibero ndamuhamagara ati nde wabazanye hano ngo ni gatege ndabahamagara mbazana hano mu rugo intebe yari hano imbere y'umuryango nyinego wayo yarasanzwe ahatemberera nyine muri karita yakaza akahicara agakinisha abo bana njya mu nzu njye ntegura ibyo nteka maze gutereka ku mbabura nkumva umwana asa n'urira nkajya kumva ari kunoesha nyine na mukuru we ubwo nibwo nasohotse maze gutereka ku mbabura usanga ikabutura umwana igeze hano ku mavi mboneratutu iri kujoje abo abaturage baraje baramumfasha n'ubuyobozi witabuza duhita tujyana umwana kwa muganga ariko nasanze umwana yambaye ubusa ari imbere ze noneho niba mu kavuyo niba ngombwa ko duhita tumujyana kwa muganga ibikorwa byo gusambanya abana guhabwa ibihano bikomeye ndetse no gukoreshwa imirimo ivunanye ni bimwe mu bikorwa bibangamira uburenganzira bw'abana mu gihe amashuri yabaye afunzwe kubera icyorezo cya kovide cumi n'icyenda abantu b'ingeri zitandukanye bafite impungenge ku bana aho bamwe bikanga ko bashobora gusambanywa abandi bagakoreshwa imirimo ivunanye mu gishanga cya nzove mu karere ka nyarugenge werekeza urutonde mu karere ka rurindo hahinzwe ibisheke uhasanga abana babyikorera bafatanya n'abakuze mu mirimo yo kubitema kubyikorera ku mutwe babitundira ku muhanda hakaba n'abandi bashakisha amafi mu migezi ndetse irimo inyamaswa z'inka z'inka tukihagera abakuze babonye umunyamakuru batangira kubwira abana ngo bihishe mu mirimo y'ibisheke igihangayikisha ababyeyi ni uburyo imirimo nk'iy'ivunanye ikoreshwa abana bato abandi bakajya kurerera impinja z'ababyeyi babo muri iyi mirimo y'ibisheke mu gishanga bitera imvune kunanirwa kutarya bagasonza uriho nta nkararimo mu gishanga niyo rero nikuru turabirukana bakananirana babaryamisha mu bisheke urabona nk'uyu nguyu ari wenyine kandi umwana bari kumwe ni n'umutoya ikintu gishobora kuvumbuka mu ibi bisheke kikaba cyamuruma abana baragwingira bagira imibereho mibi kandi ntibakure uko bikwiye umwana nk'uriya utangira umuririra mu bisheke nk'ibi ngibi ntabwo ari byiza bakagombye kujya wenda bakumira aba bana bakavuga ati wenda nk'aba bari bari gutemesha ibisheke bakajya baza mu gitondo bakavuga ati uyu munsi warinjiramo umuntu ufite irangamuntu n'umugore wenda ufite umwana byaba ari umwana mutoya bikaba ngombwa ko amusiga mu rugo bakamusigira wenda bari umuntu abe mu rugo ariko atazi we ngo mwamwicaze mu bice nk'ibi ngibi murabona nk'abariya baba barimo ibikoko byinshi nk'inzoka ishobora guturumbukamo ugasanga imugweye iramuriye icyakorwa ababyeyi ni ugugunya gukumira abana babo nyine bakaguma mu rugo ntibaze muri iyi mirimo ubuyobozi bw'inzego z'ibanze buvuga ko bwashyize imbaraga mu gukangurira imiryango yabo kwita ku bana muri iki gihe batari ku mashuri babarinda abashobora kubahohotera kuko hari nk'umwana uherutse guhohoterwa yari hagati y'imyaka ibiri n'itatu urumva umwana kuba yabasha kuva mu rugo ninjoro akagera mu rugo rw’umuturanyi afite iyo myaka harimo uburangare bw'umubyeyi rero dukwiriye kuba nk'ababyeyi twaba hafi y'abana nanone tukabamenyera buri kimwe cyose kugira ngo batajya hanze kuba bakoreshwa iyo mirimo ivunanye bashakayo amafaranga urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha libu rugaragaza ko mu kwezi kwa kabiri wumwaka makumyabiri mbere y'uko icyorezo cya cumi 19 kigera mu rwanda habaruwe ibyaha ija itandatu na kimwe by'abana basambanijwe nyuma y'uko iki cyorezo kigera mu gihugu mu kwezi kwa gatatu ndetse n'ukwezi kwa kane mu gihe cya gahunda yaguma mu rugo uyu mubare w'abana basambanijwe ibyaha byagabanutseho itatu kuko libu yakiriye ibyaha ija na kimwe bitewe n'uko ababyeyi bakurikiranaga abana babo mu miryango umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ihohotera muri ribu shafiga murebwayire avuga ko no kugeza ubuhari dosiye z'ibirego byo guhohotera abana ribu yakira bakaba batazihanganira bishora muri izi ngeso mbi zo kwangiza abana ari ihohoterwa rikorerwa igitsina ari ihohoterwa rikorerwa umubiri n'ikorerwa umutungo ndetse n'ikorerwa urikomeretsa umutima kubera ko ubona bari mu rugo cyane cyane nk'ibihano bikakaye imirimo y'imbaraga kuberako abana birwaga ku ishura ubundi bana bari mu rugo bakora udukosa dutandukanye kandi batirwa n'ababyeyi uasanim abana barahanwa agahabwa aga, ba, iga nenamhacakeaao uuranbakunga ikicyaha ugasanga barunze ariko mubyukuru ingaruka wa mwana wagirwe kibazo abantu bakwiriye kurekerahonhokunga iki cyaha bagatanga amakuru ku gihe ndetse ntigikwiye no kwishyirwa iyo hari umuntu wamenya amakuru kuri iki cyaha ubu ndakwiriye gute ategetswe gutanga amakuru nk’itegeko kubera yuko iyo umuntu yashyiriye amakuru kuri iki cyaha cy’ubugome nawe arabihanirwa kubera icyorezo cya kovide cumi n'icyenda cyugarije isi abana bo mu mashuri atandukanye kuva mu mashuri y'incuke kugera mu mashuri makuru na za kaminuza abanyeshuri bamaze amezi asaga tanu bari mu rugo inzego zitandukanye zikangurira abagize umuryango kwita ku nshingano zabo zo kurera hagamijwe kwirinda ababahohotera banabashuka jean paul turatsinze i kigali